Кафе. Кафе. Энергия. Кафе Энерджи ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе. Кафе. Энерджи. Igitondo gitoshye kiratambutse nkwifurize kugubwa neza naguha ikaze mu kiganiro Cafe Energy ndagushimiye wowe wahisemo gushyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe kuri izi frequence Energy Radio ivugiraho ubwo ndasuhuza abatwumva bifashishije 88.8 ndanasuhuza abatwumva bifashishije 90.3 n'abatwumvira ku 107.3 hari namwe kandi mutwumva mwifashishije uburyo bwa murandasi mwese mbifurize ibyiza gusa mbifurize guhirwa muri uyu munsi mbifurize kuza guhaha mu karongo nagiraga ntikaze mu kiganiro Cafe Energy iki ni kiganiro cya Energy Radio kikugira buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu kuva ku isaha y'isaa 12:30 kugera ku isaha y'isaa 1 ni ikiganiro gifite umujyo gifite injyana isa neza neza n'intego ya Energy Radio yo kuba intarumikwa mu kubaka muntu wuzuye muntu ushoboye muntu ushobotse kandi ushobokanye n'abandi muntu uzira ubwiko muntu urangwa n'ubwaguke muntu haranira gukora icyiza kandi ku buryo buhoraho muri Cafe Energy ibyo tubigeraho twigiye ku buzima bw'abandi bantu babayeho cyangwa se bakiriho n'ubu ngubu abantu bo mu byiciro bitandukanye by'ubuzima abapfa kuba gusa bafite imitekerereze yihariye imikorere idasanzwe imyitwarire yihariye idufasha kubigiraho idufasha guharanira kugira ibyo duhindura mu buzima bwacu idufasha kubaho dufite intego ako kitwa intego ni nako turibuze kwitsaho cyane dore ko tukiri mu ntangiriro z'umwaka kimwe n'ibindi biganiro byacu bitandukanye Cafe Energy uyigira mu ruhare utwoherereza ubutumwa kuri telefone yacu 0782 8211 11 cyangwa se ugakoresha 0 7 3 7 7 2 9 wanatwandikira kuri page yacu ya Facebook ni Energy Radio 88.8 FM nge nitwa Josbert Chak mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi nifuza ko tuza kugira igisa n'umwihariko ubusanzwe twigiraga ku buzima bw'abandi bantu bafite ibintu by'indashyikirwa bagezeho nkuko nari maje kubivuga ariko uyu munsi ndifuza ko tuza kuganira ku nkuru yanditswe hambere aha yahinduye ubuzima bwa benshi nigeze kubona n'uwigeze kwandika avuga ko yabaye nka catalogue umuntu wese wifuza gutera imbere agenda areberamo iyi nkuru yanditswe kera cyane ndetse yaje gize n'ingaruka nziza ku buryo abantu babona ibintu ku buryo butandukanye ndetse no gushaka imibereho ya buri munsi aho umuntu ahora ateza amaso ngo ashaka aho yakura amahirwe bya bindi byitwa mu ndimi z'amahanga ama opportunity cyangwa se opportunities iyi nkuru yanditswe n'umuhanga Dr. Russell Herman Cornwell akaba yari umunyamategeko akaba umuvugabutumwa ndetse n'umwanditsi akaba yaranditse inkuru maze ayiha umutwe uri mu rurimi rw'icyongereza igira iti Akof Diamonds ni nyuma yaho abana bakomoka mu miryango y'abatishoboye bamuganaga iwe bakamusaba ubufasha bwo kugira ngo babone uko biga uyu mugabo rero yaje kugira igitekerezo cyo gushinga ishuri aho abantu bose bashobora kwibonamo baba bakomeye ndetse n'abafite ubushobozi buke nibwo yahise agira igitekerezo cyo guterura inkuru yagiye abwira abantu batandukanye mwumbwirwa ruhame kugira ngo bimufashe gukusanya inkunga yo kubaka iryo shuri nyine ntawuzi koko niba uyu mugabo iyi nkuru yanditse yari iy'abantu babayeho ntawuzi niba koko ari yo yihimbiye ariko ikiri cyo nuko iyi nkuru yafashije benshi
iyi nkuru igira itubwo ihibikana ryo gushaka ubukungu n'ubukire byarigeze harimbanije nibwo abantu batangiye gushaka mu buyagaciro harimo za diyama zahabu ubutare n'umuringa nibwo umuhinzi umwe wari ufite igikingi yakoreragamo imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi aho yahororeraga inkaho yarahingaga ibihingwa bitandukanye kandi yemwe ngo yarezaga ariko mu miterere ya muntu duhora twifuza kuva ku rwego rumwe ngo tujye ku rwisumbuyeho ubaye utanatekereza gutyo muri wowe haba harimo ikibazo 2022 twarangije ibyo wagezeho ubaye utifuza kugera ku byisumbuyeho 2023 waba ufite ikibazo haba mu mibanire yawe haba mu by'ubukungu n'ibindi bitandukanye muntu arangwa no guhora yifuza kugera aho ava naho agera uwo mugabo nawe wari umuhinzi wari umworozi yabonye kubwo buhinzi n'ubwo bworozi bitamuhagije ahubwo iyo nkubiri ubwo abantu bajyaga gushakisha amabuye y'agaciro ibyo gucukura mu birombe byari bigezweho bikunzwe abantu babona ko ari inzira yihuse yo kugera ku mukiro uyu nawe yagiye mu nzira imwe n'abandi uyu mugabo rero yigiriye inama yo kugurisha iyo sambuye akayigurishanya n'ubuhinzi bwe akayigurishanya n'ubworozi bwe bya bindi bitango no kuvira yo rimwe arahatanga bamuha udufaranga avuga ko ayibwira ko ari twazaheraho akajya gushakisha naho abandi bari gushakishiriza akajya gukuraho abandi bari gukura akajya gukiriraho abandi bari gukirira birumvikana kuko yagurisha gasa n'uwihuta ari muri rwinshi bamuhaye amafaranga umuntu yanakwita makeye yamaze igihe cy'umwaka ari aho abandi bashakishirizaga ariko ntacyo arabona yaya amafaranga kuko yari yarayimutsemo n'umuryango we ntiyarambye nyuma y'umwaka ngo uyu mugabo yaramaze gushirirwa igitangaje rero nuko yasambu yari yaragurishije uwayiguze yaje kuyibyaza umusaruro yagiye kuyihinga nyuma ariko atekereza akurikije ibimenyetso yabonagamo amahirwe ashobora kuba ari muri iyo sambu maze arayishagajaga maze arayihiga ayiva hasi ayigera haruguru ayiva iburyo ayigera ibumoso ya zahabu za diyama wa undi yari yaragiye agiye gushaka yari yarazisize mu isambu ye yagurishije amafaranga y'intica ntikize iyi nkuru uyu mugabo yagiye ayisanisha n'ubuzima bwa buri munsi aho twirirwa dushakira amahirwe ahandi kandi twicaranye nayo aho duhora twirukanka dushakisha twumva ko hari aho twakura amahirwe yo kubona akazi yo gutunga amafaranga menshi yo kubona umukunzi ukwiri yo kubona umuturanyi mwiza yo gutekereza ko tutakwicira inzira ahubwo twazicirwa n'abandi mu biganiro byacu byatangiye uyu mwaka twakunze kugaruka cyane ku kita kwa kwigira kukitwa kumva ku buzima bwawe ari wowe bwagakwiye guheraho byaba ibyishimo byaba iby'ubushobozi mu by'ubukungu mu bice byose bitandukanye by'ubuzima kumva ko uzabibona biturutse ku bandi wagakwiye gushyiramo akabaraga kuva wowe ubwawe guhera kuri wowe ubwawe wa mugani wa babandi banabivuze ngo n'Imana ifashe uwifashije rimwe si kabiri tuzabona abantu batuzengurutse bashoboye gukora ibyo twebwe tutatekerezaga ko bishoboka ubwenge bwanjye ubushobozi bwawe bufite icyo dushobora gutekereza cyose dufite n'imbaraga zo kugikora hari interuro iba mu rurimi rw'icyongereza nigeze gusoma mu gitabo cyitwa Rich Dad Poor Dad cy'umugabo witwa Robert Kiyosaki igira iti whatever the human mind can conceive it can achieve icyo ubwonko bwa muntu bushobora gutekereza burya bufite n'ubushobozi bwo kukigeraho muri izi ntangiriro z'umwaka ndakwifuriza gutekereza kure hashoboka ndakwifuriza gukoresha ubwonko bwawe kugira ngo wihe intego ndakwifuriza kwiha intego igiye ku murongo nk'uko turi buze kubigarukaho muri iki kiganiro ubwoko bw'intego twagakwiye kwiha igihe kirageze ngo bitewe naho isi n'umuvuduko w'iterambere w'isi ugeze twe kubaho ubuzima bw'umunsi ku munsi tubona biza tubona bigenda
twe kubaho tutazi icyo dushaka twe kwemerera abandi ko badutekereza ahubwo twebwe twitekereze tumenye kwikubitira icyo dushaka duharanire no kukigeraho twemere kwigomwa kugira ngo handi twifuza kugera tubashe kuhagera umugabo w'umuhanga witwa Napoleon Hill yanditse mu gitabo cye yise Think and Grow Rich yagira ati twagira kucyo twifuza cyose tubishatsa ati kigero cyaho tugarukira nitwe tukigena uyu mugabo yavuze cyane ku gukoresha imbaraga z'ibitekerezo maze tugashyira intego twifuza kugeraho iyi bitekerezo bizima bihujwe n'intego nzima nta kabusa ubasha kuzigeraho tugarutse kuri ya nkuru ya Dr. Conwell yabashije gukusanya arenga miliyoni 7 z'amadolari ndetse abasha kubaka ishuri yifuzaga wa muhinzi yavugaga mu nkuru ye yabashije kumenya ko ahahoze ariwe ariho hari haryamye ubukungu ntagereranywa yifuzaga byatumye yicwa n'agahinda ariko ntiyaheranywe nako ahubwo yaje kubona ko amahirwe ari ahantu hose ndetse niyo zahabu iri ahantu hose yaje kugera kuri duke yarasigaranye yiteza imbere hari ingero z'abantu benshi bahereye ku busa bagera kuri byinshi arabatangiye bakora ubuyede hari abacuruza itabi hari abacukura ubwiherero bagiye bagera kuri byinshi ndetse ubu bakaba ari abantu bageze heza umuntu yakwifuza ubwo ndi kuvuga mu by'ubukungu hari abantu mu buzima bwabo twabaga tuzi imibanire yabo n'abandi ihora magatotse ukabumuzi ko ariwe munyamahanga ukabumuzi ko ariwe mugizi wa nabo ukabumuzi ko ari umuntu udasabwa amazi ari umuntu utashobora kujya kurahuraho ariko yamara kwimenya yamanyira kwisobanukirwa yabona ko hari ibimubangamira muri sosiyete agaharanira guhinduka muri njyewe muri wowe harimo imbaraga ishobora kutubashisha guhinduka ikibazo ni iki ngiki harya ubwo njya mbasha kwitekerezaho njya mbasha kwijora cyangwa nibogamiraho muri iki gitondo ndakwifuriza ko nawe wakwisura wakwigenderera wakwitekerezaho mureke turebe mu myitwarire yacu mu migenzereze yacu ko atari twebwe twibera inzitizi nta kure hashoboka umuntu atabasha kugera akenshi imbibi akenshi urukuta ni twebwe turwishyiriraho abo bantu navugaga bafite aho babashije kugera icyo barushije abandi nuko bagize intego n'intumbero y'ibyo bifuza kugeraho burya intego itumumenye yujya ndetse kanakubera igipimo cy'intambwe n'iterambere ryawe iyo ufite intego ubuze icyo uharanira ndetse uzi niyujya naho ugomba kunyura cyangwa se ibyo ugomba gukora iyo udafite rero intego mu buzima bwawe nta terambere ushobora kugeraho ubumeze nk'ubwato buri mu nyanja ariko butwarwa n'amazi butwarwa n'umuyaga utamenye iyo bugana kugira intego nta kiguzi bisaba kubera ikibundi twabaho tudafite intego ubundi intego ishoboka intego nziza kandi twageraho ifite ibintu bigera kuri 4 cyangwa 5 turi buze kunyuramo twihuta intego ya iyo bwa mbere na mbere kwikubitiro intego ikwiye kubishingiye ku bintu bifatika kandi bishoboka mbere yo kunegena intego yanjye mbere yo kugena intego yawe urabanza ukigenzura neza ukareba aho uhagaze n'icyo wifuza kugeraho hanyuma ugafata intego yawe ushingiye kuri bya bintu wabonye kandi ubona byahuza n'imbaraga n'ubushobozi bwawe uramutse ukoresheje imbaraga zawe zose none seye waba utaragize amahirwe yo kurangiza n'amashuri abanza intego yawe ikaba kuba muri babandi bajya mu isanzure abo twita astronauts hoya ariko hari izindi ntego zijyanye n'imbaraga n'ubushobozi bwawe ushobora kwiha ukabibona ko bikoreka ukabibona ko bishoboka ikindi cya kabiri intego ikwiye kubifite igihe ntarengwa ni byiza gushyiraho igihe ugomba kuba wageze kuri ya ntego yawe kandi icyo gihe kikagenwa hashingiwe ku buremere bw'intego wihaye none se uyu munsi wakwifuza gutunga indege kandi ubizi neza ko nta n'urutoboye ufite ukurikije ikiguzi cy'indege maze ugahita wiha amezi 5 simvuze ko kugera ku ndege bidashoboka kuko hari n'abatunzi zirenze zimwe bahereye kuri 0 ariko se iyo ntego bihaye bayigezeho mu gihe kingana iki ihi gihe ukurikije uburemere bw'intego yawe iyo ntego yawe byanaba byiza ibaye yanditse ukaba wanabasha kwisobanurira abandi kuko niba udafite ubushobozi bwo gusobanurira iyo ntego yawe ubwo ngubwo iri muri abstract iri mu bidafatika gira intego iri concrete gira intego ifatika kuyandika
bijyanatuma utayibagirwa ugahora uyireba. Ibyo bituma udashobora kuyitezukaho ndetse bigahora bigutera n'imbaraga yo guharanira kuyisohoza. Biba byiza kandi iyo ntego atari intego kopeya ahandi. Ni byiza ko ninatera n'akanyabugabo kureba iby'abandi bagezeho, ariko si ngombwa gukopera ijana ku ijana ibyabo. Menya kuri wowe ubwawe ufite ibyo wifuza bitandukanye n'ibyo by'abandi. Abanyarwanda ni nabo banavuze ngo ingendo yundira vuna. Wishaka kubaho nk'uko Kudusa abayeho, ubaho nkawe ubwawe. Wishaka kubaho nk'uko Shaka abayeho, baho nkawe ubwawe. Wigira intego zisa n'iz'abandi. Wishaka Salo de Coiffure kubera ko Isa yagize salo. Wishaka kuba umukozi wo mu kigo cy'imari kubera ko Joyeuse ari umukozi wo mu kigo cy'imari. Wishaka kujya mu bukerarugendo kubera ko Blaise Toussaint ari mu bukerarugendo. Wishaka kuba uzi gufotora no gutunganya amashusho kubera ko wabonye inkuru nziza ari cyakora. Wishaka kugira inzu kubera ko Pierre Bihibindi yashoboye kwisengerera inzu. Wowe urinde, wowe ukeneye iki? Ni biki byihutirwa mu buzima bwawe? Baho nkawe, wibaho nk'abandi. Giri zawe ntego, wigira intego nk'operano. Intego kandi yagakwiye ikuba iherekejwe n'ibikorwa kuruta kwiherekezwa n'inzozi. Gusiza inzozi mvuga zagakwiye kuba za nzozi zikubuza gusinzira, apana za nzozi urota kubera ko wasinziriye. Intego nziza nifite gahunda y'ibikorwa. Ubundi tunazirikane ko akimuhana kazi imvura ihise. Duharanire kwigira. Mbere yuko tuza gushyira akadomo ku kiganiro cyacu, ndi busome umwe mu butumwa mwatwohereje. Harimo uwitwa Leonard wagize uti tuguteze yombi, hari uwitwa Nambani Patrick wagize uti waramutse neza Shyaka, turi kumwe muri Cafe Energy kandi dukunda ubumenyi udahwema gutanga. Hari uwitwa Wamamaye ati today is a special day, waramutse neza. Ni Wamamaye ndi Burera aho bita ku Kigina, twabaye ikaze mu kiganiro Cafe Energy, tubateze yombi. Sami w'Ikibango ati amahoro y'Imana n'abane namwe, nawe kandi muhorane. Ayana umukunzi wanyu wa kadasohoka Sami ati turi kumwe gatanu kuri gatanu nta gukuraho urushinge. Uwitwa Badusasire Diedone ari ku Kigabiri Gashaki avuze ko bakunda ikiganiro Cafe Energy, ati koko muri abari mu beza, ati Imana izakongera ubumenyi, turagukunda. Inyamata Bugesera tubateze yombi, abantu bari mu karere ka Bugesera turabasuhuje kandi turabifuriza ibyiza gusa. Uwitwa Camacyo yigeze ati mwaramutse neza, ati turi kumwe cyane hano mu kizungu kandi bwakeye neza. Nibyo, hari abo babaye intangarugero tugomba kwigiraho, natwe tukamenya kwihangana no kudacika intege mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi tukamenya no gufata umwanzuro mu buzima bwacu, cyane cyane wa mwanzuro ifatika tutazicuza. Ati turakwemera, nanjye ndabemera. Mu butumwa bwaciye kuri telefone hari ingwi wagize ati good morning Shyaka, you are welcome my dear brother. Ni Cedric Karongi, I'm a student in high school, you teachers and we become satisfied, have a nice day. Ubutumwa bwari mu rurimi rw'Icyongereza ari kugenekereje. Yashimaga avuga ko mu kiganiro Cafe Energy akuramo ubumenyi. Mwaramukanye amahoro, ni Cecile Muryabazire tuguteza amatwi. Murakoze, urakoze nawe. Uyu witwa Kazungu igasakuza ati nanjye ndagushimiye, urakoze. Ubutumwa ndumva ari ubwo ngubwo, kubo ubutumwa bwabo ntabashije kubusoma mbisegureho, ariko nabashimire cyane, nabisabire ko uyu munsi watubera uwo kurangwa no kugira intego. Nabisabire kudakura urushinge rw'inyakiramajwi yanyu kuri izo frequence Energy Radio ivugiraho, bibutse ko mukanya ku isaha y'isamo yazuzuye ari amakuru mu Kinyarwanda. Ndabifuriza ibyiza gusa, ndabifuriza kurangwa n'intego, ndabifuriza guhaha mu karonka, ndabifuriza impagarike n'ubugingo, ndabifuriza icya nihirwe. Mu kiganiro Cafe Energy ho tuzasubire ku munsi w'ejo n'ubundi ku masaha nk'aya ngaya. Amahoro. Ikiganiro Cafe Energy ni ingaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu, guhera isaa 12:30 kugeza isaa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8 radio y'icyitegererezo. Coffee, energy.